So hello friend, niba telefone yawe igenda ku muvuduko muke wa interineti, ngiye kukwereka ko dushobora gukoresha simukadi yawe ukaba ushobora kuyigira 4G mu gihe simukadi yawe atari 4G. Ibyo umaze kubikora, telefone yawe igenda ku muvuduko uhambaye ku buryo interineti ntabwo wongera kwirirwa ushakisha. Iyo kode rero ni *#4636#*#. Hano hambere niho ukirika ahanditse amakuru ya telefone. Iyo ugeze hano rero, amakuru yose ya telefone barayakwereka. Murabona serial number n'ibindi byose, niba interineti ifunguye byose barabikwereka. So icyo ukora, uhita uza hano ukaza ahanditse LTE only. Tayari ubu telefone yanjye, ubu simukadi yanjye nyigize 4G, ubu ndajya mbona interineti. Murabona mfunguye interineti.